Buriya iyo tuvuze imirimo y'Imana mu rusaku rwinshi n'induru nyinshi n'urugamba rwinshi, burya hari utanga amakuru iyo ngiyo, burya niyo mpamvu uri kwishima umurinzi avuga ngo gumye ushime ushime ushime. Ibikomeye biranesheka. Kwibuka imirimo y'Imana no kugira neza kw'Imana ntabwo bivuga yuko izi ntambara z'urusaku zarangiye, ariko niyo urusaku ruhari n'induru zihari, hari abakizamura amajwi bakibuka imirimo y'Imana bagakora thanksgiving in action. Nagira ngo ubwire yuko kwa Nehemiya ntacyo yari yagakoze, not yet. Induru zari zigihari, urusaku rwari rugihari, ariko arabwira ngo mwibuke imirimo y'Imana muhimbaze, hanyuma mujye in action. Data turakuzamuye, dukeneye imbaraga z'umubyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa, duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire. Reka twinjire mu ijambo mu izina rya Yesu. Amen. Kandi ndumva uyu munsi Imana igiye kutuzamura mu kwishima no kuyibaza mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Reka muri uyu mugoroba Imana idutware muri thanksgiving in action mu rundi rwego mu izina rya Yesu. Icyo nkundira Imana ntigikora fotokopi y'ibyabanje, ntinakora na fotokopi y'ibizaza. Buri munsi ifite originalite ya buri munsi mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu wowe wemewe n'iteraniro, haleluya, wumve yuko uyu munsi Imana igufitiye message iri original, iri notifiye n'ijuru kugira ngo wakire icyo Imana igushaka. Muri no thanksgiving iyo mugoroba ndi uvugemo, ndashaka cyane cyane kuvuga abantu bari special muri uyu mugoroba. Hari abantu bari special, Imana ifitiye message special. Abantu dushaka kuvugana muri uyu mugoroba, ngiye kuvuga kuri thanksgiving uyu mugoroba. Ndashaka kubwira n'abantu bakubiswe muri uno mwaka. Ndashaka kuvuga n'abantu mu kwa mbere byaranze, mu kwa kabiri biranga, mu kwa gatatu bihinduka wasi, mu kwa kane birazamu, mu kwa gatanu noneho bihinduka ibindi bindi, mu kwa gatandatu noneho koroni izamuye noneho biricurika, mu kwa karindwi Satani araririmba araba ngo ndagutwaye, mu kwa munani bihinduka nabi, mu kwa cyenda, mu kwa cumi, ukwa cumi na kumwe uri kwicara ahangaha ukavuga ngo nta indirimbo naririmba, naririmba indirimbo zo kunesha nkiri mu banyamahanga. Ariko uyu mugoroba special message yawe. Niba hari umuntu ugiye guhimbaza Imana muri mugoro, niba hari umuntu ugiye kuzamura thanksgiving muri mugoro, n'uwo muntu tugiye kuvugana mu izina rya Yesu. Ndavugana n'umuntu wibuze muri uno mwaka, ndavugana n'umuntu ubikarikira akabona ntibivamo. Apostle nivugire ntazi byabaye 2021, ariko ndashaka kuvugana n'umuntu uri mu rusaku rw'abadayimoni n'intambara z'uburyo bwinshi, nkubwira ngo this is your night yo kujya thanksgiving mu izina rya Yesu. Uyu mugoroba ntarajya mu ijambo uvuga ngo uyu munsi ndasohoka n'indirimbo nshya, ari thanksgiving in action mu izina rya Yesu. Harabura amezi make nk'umwaka urangira, ukwezi n'ibyumweru bibiri cyangwa n'iminsi mikeya, ariko ngufitiye ijambo muri no thanksgiving. Ndavugana n'umuntu uri mu rusaku rw'abadayimoni, induru nyinshi na mbara nyinshi, ariko ngufitiye amagambo yuko uyu ni umugoroba wawe wishimwe no guhimbaza. Hari abantu bariye umwanda ngo ni ukujya umwanda akaza yashaririye ukavuga ibintu akavuga ati nimwivugire, nimwivugire, ariko uyu munsi ni wowe uyu mugoroba ufite uruvugiro. Ndakoresha abagabo babiri bo muri Bibiliya kandi muzi abagabo babiri nkoresha ni abagabo babaye muri thanksgiving mu rusaku, mu nduru Satani asakuza, hari ibivuze induru byinshi, ariko aba bantu muri urwo rusaku baba muri thanksgiving. Ndavuga umugambo witwa Nehemiya, tujya muri Nehemiya igice cya kane, Nehemiya igice cya kane. Ariko uyu mugoroba hari ijwi, hari thanksgiving irenze urusaku wari umaze iminsi mu izina rya Yesu. Nehemiya igice ni cya kane, kugira ngo twihutishe nawe ndabwira page ya 460
twahageze iki ni igihe Nehemiya ntiyaratewe na Sanibarati na Tobiya gusa yaratewe n'amoko atatu yari four n'uyu munsi y'amoko atatu aracyari four icyambere ngo yaratewe n'abarabu atewe n'abamoni n'abanyeshidodi hanyuma aya n'amoko yarafite intambara Nehemiya ari ku rugamba yumva urusaku rwinshi n'induru y'uko yatewe n'abanzi be hanyuma mu kumva mukurwa urusaku Nehemiya ngo agira ikibazo ngo abura icyo akora ndetse ngo muri iyo ntambara yari afite n'abandi ngo abayuda ngo barabaturanyi babo babo ng'abanzi babo bo ntibazaga kurwana bo bazanaga amakuru y'iterabwoba Nehemiya ari ku rugamba rutamworoheye ariko ku rundi ruhande Nehemiya afite n'andi majwi y'abayuda ari kuza kumubwira ngo ubwa mbere akavuga ati Nehemiya stop ntibizakunda ngo waza bwakavuga ati Nehemiya uri umwiyahuzi rwose ibintu bivemo ntibizagira iherezo gatatu akamubwira imbaraga mbese hari intambara hari urusaku rw'amajwi ariko muri urwo rusaku rw'amajwi muri izo ntambara Nehemiya aravuga ngo hangaha muri urusaku nagira ngo ubwire yuko kwa Nehemiya ntacyo ari yagakoze not yet induru zari zigihari urusaku rwari rugihari ariko arabwira ngo mwibuke imirimo y'Imana muhimbaze hanyuma mujye in action mu rugabano rw'abanzi hagerwa amakuru buriya hari aporte parole ijuru rijya ryohereza
mwishimwe ryawe mu kuvuga imirimo y'Imana. Hari abajya kukuvuganira bakabivuga ngo byakomeye byasimenyekanye. Mwari muzi uko ndaza kuvuga neza, ndaje kuvuga ibintu muri kwansa kuno munduru yokoze Thanksgiving. Ibi ndabibabwira muri mugoroba, ntago twaje kuvuga ubusa. Imana iraza gushyira ijambo ryayo mu bikorwa mu izina rya Yesu. Ndabisubiramo, muri uyu mugoroba, muri kuno kwezi, umuntu ujya muri Thanksgiving in action, kabone nubwo indura ari nyinshi, ntabwo uzazihagarika. Ijuru muri uko kuyishyira hejuru no kuyishima ifite special force yo kujya gutanga amakuru mu banzi bacu mu izina rya Yesu. Ntabwo muranyumva neza? Aba banzi babo nta muntu wakomeretse wundi, ariko baragiye barabwirwa ngo imigambi yanyu yamenyekanye, kandi imigambi yanyu yabaye imfabusa. Hari za porte parole ijuru rigira. Dufite abantu bakora iyi Thanksgiving in action mu bihe bikomeye. Uguriza Imana kugira icyo ikora. Murabiraneza ngo baza kumva yuko induru yumvikanye, urusaku rwumvikanye mu banzi babo, ndetse ngo baza kubwira yuko ngo n'imigambi yacu yabaye imfabusa, ngo bacike intege, ngo nibwo abantu basubiye ku murimo. Reka mbabwire, buriya iyo tubibwira ntibitwumva, ariko hari ubibwira bikumva. Twe icyo dukora, turamubwira tukamuramya, hanyuma twamuramya akabigaragaza. Reka mbabwire, reka no kwesha verisi imwe, reka mbere kandi ya kabiri, mbereke yuko hari umutwe ushinzwe. Iyo twivuze imirimo y'Imana tuvuga ngo komera kw'Imana, hari umutwe ushinzwe kujya gucecekesha amajwi yaduhagurukiye. Niyo mpamvu rimwe na rimwe iyo twahimbaje Imana ukiyoberwa, iyo byarenge bijya bikuzunguruka bikakugota. Ariko muri Thanksgiving hari muzi ko Dawidi yinjiye mu rugabano atazi kurwana, nta na ka formasiyo n'agate ku rugamba. Icyo yarazi kwica intare mbi, nicyo yarazi, kandi nabwo nizamuteraga. Bagiye kubona unageze yisangagize muri zone y'intambara, hanyuma umukuru wamurebye we yaramwamaganye, karacerembera katazi iyo kajya, kagera ku mwami karamubwira, mbese wakwicira umufilisitiya wamwica? Umwami arakareba, areba ataye. Abantu batazi imirimo Imana yakoze badusuzugura outside, ntibazi inside ibirimo. Aramurebye ngo uragasore k'inzobe kumugenda katamenyera intambara. There is no civil, nta sivugire. Ndashima Imana yuko gushima Imana ntibiterwa na sivi mu izina rya Yesu. Ikikomeye ni ukwibuka imirimo y'Imana in action mu izina rya Yesu. Mwumve neza, ndavuze kuvuga abagabo babiri hanyuma tugasenga Imana. Uzi amakuru arambwira ngo databuja nta seve ngira rwose, ariko nyemera mvuga imirimo y'Imana nubwo kuriya atari kwivuga, nubwo ari urusaku. Icyo gihe ngo urazinduka akabatuka, mu gutuka kwa Goliyati ati no gusuzugura Dawidi aravuga ngo reka mvuge imirimo y'Imana. Hari abantu bamenya ko mu majwi menshi urusaku rwinshi bakeneye kuvuga imirimo y'Imana, kuba Thanksgiving. Mwumva amakuru, Dawidi aravuga ngo reka mvuge imirimo y'Imana. Iyo tuvuze imirimo y'Imana mu rusaku rwinshi n'induru nyinshi n'urugamba rwinshi, burya hari utanga amakuru iyo ngiyo, burya niyo mpamvu uri kwishima. Umurinzi avuga ngo gumya ushime, ibikomeye biranesheka. Sama aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa, duhe imbaraga, dutumbagire.